Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turarikunda, ijambo ry'Imana ni ryiza riradufasha kandi tuzakomeza turikunde. Ndahamya ntashidikanya ko muri hano mu nzu y'Imana, mukomeje gahunda yo gukunda ijambo ry'Imana, mukomeje gahunda yo kubaha Imana kandi nibyo byiza. Imana rero yakoze kudushoboza kuza mu nzu yayo, ni byiza, mu nzu yayo turahungukira. Mwihanganiwe ntabwo dutinda, turavuga muri makeya. Message y'Imana ni ngombwa kuyumva kubera ko Imana ifite icyo yaduhamagariye. Reka tubanze dusenge. Mana turagushimye kuko uradukunda, turagushimira kurinda kwawe Mana, waraturinze twebwe twese, urinda bene data mu mpande enye z'isi. Mana wakoze kuduhigeza mu nzu yawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Mwami. Reka imitima yacu turize imbere yawe, twumve icyo tubwira, kandi uyu munsi nitwumva ijwi ryawe Mwami, nitwinangira imitima ahubwo dukore ubushake bwawe. Ngaho rero bana natwe dufashe imitima yacu yaguke, ifunguke, twumve ubushake bwawe Mana, tukumvire kubera ko nibyo biduhesha amahoro. Turatuje rero, ntutuze, ngaho komeza gukora nk'Imana. Byose tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu rwandiko rwa mbere Petero yanditse, igice ni cya 11. Igice ni cya kabiri, turahera ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 12, ahantu hagufiya. Ariko umutwe w'amagambo haranditse ngo kugira ingeso nziza mu bapagani no kugandukira abategeka. Bakundwa, ndabahugura ubwo muri abasuhuke n'abimukira, kugira ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi, nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo twakira ijambo ry'Imana. Uyu ni umunsi mwiza Imana yaduteguriye kugira ngo twumve ubushake bwayo. Ijambo ry'Imana rero rije ritubwira ibyo kugira ingeso nziza hagati y'abatubaha Imana. Icyo ni ikimana dushakaho, ni ikimana dusabye uyu mwanya, kandi Imana idufashe kumva, Imana idufashe kumvira. Bakundwa, ndabahugura ubwo muri abasuhuke n'abimukira, kugira ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Mu by'ukuri mu isi turi abashyitsi, mu isi ntabwo ariho iwacu. Iwacu ni mu ijuru, niho tuzabiteka n'iteka. Isi tuyinyuramo tugenda. Petero mu kwandika aravuga ati, nubwo mubizi neza ko muri abashyitsi, muri abasuhuke, muri abimukira, hari uko mugomba kwitwara. Isi ntabwo ari iwanyu, muyiriho ariko muri abagenzi, hari uko mugomba kwifata kuri iyo si. Ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Twambaye imibiri nibyo, ariko iyi mibiri twambaye izabora. Twambike undi mubiri mushya utazabora, ariwo tuzabana nyine mu ijuru. Mubiri wo kuzuka niwo tuzambikwa. Iyi mibiri rero izabora, izapfa. Petero ari kwandika avuga ati, ntibashuke, ntibashuke ngo mukore ibyangwa n'Uwiteka, ntibashuke ngo ibaganishe habi, ntibashuke kugira ngo mukore ibyangwa na Yesu. Kubera ko irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya iby'ubugingo. Tugomba kuyoborwa n'Umwuka Wera, tukanesha isi, tugakora ibishimwa n'Imana. Aha niho ibyo Petero yanditse.
ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani, mugire ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo. Iyo niyo message, kurangwa n'ingeso nziza hagati y'abatemera Imana, gukora imirimo myiza hagati y'abatubaha Imana, kwirinda muri byose hagati y'abantu batumvira Imana, kugerageza gukora ubushake bw'Imana hagati y'abatabikora, kugerageza kuyoborwa n'ijambo ry'Imana hagati y'abataryemera, kugerageza muri byose kwirinda kwigengesera kugira ngo nubwo abo babasebya bavuga ngo bariya dore uko bameze ese bigize bate ibiki n'ibiki, kugira ngo nibabona ingeso zanyu nziza ahubwo bibatere guhinduka, kuko nibabona ibyo gukora byiza bizabatera kwibaza none mu gihe Yesu azabagenderera bagenderewe bahinduke ahubwo bahimbaza Imana. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo tugomba kugirira neza bose, nabo twita abapagani, nabo twita ko badupinga, nabo twita ko batuvuga nabi, nabo tuvuga ngo baradusebya bagenda bavuga ngo ibyo twigize n'ibiki byose, abo nabo tugomba kuberera imbuto tugakora ibyiza. Nabo tukantumuzubize woya abone kumwereye imbuto. Imana ishimwe. Nagusebya akakuvuga nabi akaguharabika ntuhangane, ntabwo turabo guhangana kurya. Nagusuzugura ukabona ko agusuzuguye cyane rwose ukabibona, nagashaka gukora ibintu byikwera ko agusuzuguye kuguhemukira. Mwihorere musengere cyangwa umubwire n'ijwi rituje ati Imana ikubabarire ikomereze urugendo. Twe tugerageze kwera imbuto ngo bizabatera kwibaza ati umuntu mpemukira nkabona ntarakara, uyu muntu ntuka nkabona ntasubiza, uyu muntu ntukira umwana nkabona uwanjye ahubwo aramugaburiye, uyu muntu unyuraho ari mu nzira agenda n'amaguru nibura simutwaye kandi mu modoka ahubwo nkabona aransuhuza aransekera, ngo bibatere kwibaza. Aha ni ahantu hakomeye cyane kugerageza kwera imbuto kudakora nk'uko bakora. Uyu muntu usabye ikintu nka kimwima kandi gifite kandi bugacya nkabona ahubwo njyewe yampereye uwanjye. Uyu muntu nambuye amafaranga ye yayangurije mu by'ukuri nari mbabaye habo nkazabona nyongeye andi. Ni ukuvuga ngo biradusaba kwigengesera, biradusaba kwigengesera. Uyu muntu mpora ansebya mpora mvuga nabi ariko nkabanyuze ahantu ahubwo nkumva ari kumvuga neza bimeze gute? Ni ukuvuga ngo turagomba kugira umwitozo wo gukora neza hagati y'abatumvira Imana, hagati y'abatayubaha, kugira ngo nabo bibaze nashaka gusebya buraho ahera naze namutuka ntansubize hari hunda mushaka wiki ndamuzerereza iki niba naramwambuye se akaba agenda atamvuga guzwa ahantu hose avuga guzwa mu by'ukuri ndamusebya mpereye. Niba naramuhemukiye se ku buryo bufatika nkaba ntarabyumva n'abantu ndamushaka wiki. Bene data twige gukora neza twige kwera imbuto twigengesere, nibwo butumwa bwiza butuma abantu bahinduka, nibwo butumwa bwiza butuma abantu bakwishimira. Uyu muntu ko yantumiye mu birori bye singeyo noneho ubwo nkaba mbonaje mu byanjye agatangira akibaza uyu muntu se ko mbona ashyigikira mu byo nkora kandi byanjye ntabwo ushyigikira bimeze gute? Tugerageze iyi niyo message, ingeso nziza hagati y'abatemera Imana kugira ngo nabo ku munsi Yesu azabatunguriraho bazahimbaza Imana bavuge bati burya yanzira niyo yanzira irimo abantu beza bazi kwihangana bazi gukomera.
tujye twihangana dukomere ntabwo turi mu gihe cyo guhangana ntabwo ari cyo gutukana ntabwo ari cyo kugira nabi ngo wakugire nabi oya ntabwo ari cyo kwitura nabi wayikugiriye oya ahubwo ari cyo kumusabira nkamubabarira icyo ni cyo Petero yanditse bene data Imana ibaha umugisha iyo niyo message y'uyu munsi ni ukurangwa n'ingeso nziza aho turi hose mu mirimo ya buri munsi mu byo dukora byose tugerageze kurangwa n'ingeso nziza twere imbuto zikwiriye abihannye Imana ibagirire neza reka dusenga Imana Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza iyi ni ijambo risaba kwera imbuto ni ijambo risaba gukiranuka ni ijambo mwami risaba kuguhesha icyubahiro hagati y'abatakwemera kugira ngo umunsi umwe nabo bazawe n'imirimo dukora myiza nabo baguhimbaze Mana baguhindukirire ubidushoboze Mana utwambike imbaraga zo kunesha utwambike imbaraga mu gihe nk'iki mwami kugira ngo tubashe gukora ibishimwa nawe urakoze Mana fasha bumvira ijambo n'abazaryumva mwami muri wese azafata ingamba zo kwera imbuto zikwiriye abihannye urakoze kugiye kudushoboza kandi icyubahiro kikaba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro